Ese wari uzi ko umwana wasyagaga amacupa muri stade ariwe waje kuba inkingi ya mwamba weje ikipe y'igihugu y'Ubufaransa igikombe cy'isi muri 2018? Iyi ni inkuru y'umukinnyi uzwi cyane witwa N'Golo Kante, umwe mu bakinnyi bakunzwe cyane, umwe mu bakinnyi batuje cyane ndetse utagira abantu bamwanga. Byagenze gute? Umunyarwanda yaciye umugani utaza akazaza abaga umutwe. Ahangaha yashatse kuvuga ko burya nujya uca ku mwana ntukamuhutaze kuko uba utazi icyo azavamo ejo hazaza. Mu mwaka w'1998 ubwo Ubufaransa bwatwaraga igikombe cy'isi cya mbere bari batwaye ndetse bakaba bari banacyakiriye, N'Golo Kante rumwe mu bana basyagaga cyangwa se batoraguraga amacupa muri stade. Aya macupa yakoreshaga iki? N'Golo Kante ku myaka 11 nyuma y'uko ise amaze kwitaba Imana ise afata inshingano zo gutunga umuryango we, ukuvuga ngo mama we ndetse n'abavandimwe be. Byabaye ngombwa ko N'Golo Kante azajya ajya muri stade mu gikombe cy'isi cy'U1998 akajya atoragura amacupa akajya kuyagurisha kugira ngo umuryango we uze kubona ibyo kurya. Ibi ngibi yafatanyaga no kujya gukora imyitozo udukipe dutandukanye tw'abana, dore ko ngo yakoraga n'ibirometero byinshi agiye mu myitozo. N'Golo Kante yaje kuzamukira mu makipe nka Bologna, mu ikipe ya Caen, ajya muri Leicester City akinira ikipe ya Chelsea, kuri ubu ngubu akinira ikipe ya Fenerbahce. Muri 2018 nyuma y'imyaka 20, N'Golo Kante yaje kuba inkingi ya mwamba mu bakinnyi bahaye igikombe cy'isi ikipe y'igihugu y'Ubufaransa nyuma y'imyaka 20 badakora kuri iki igikombe. Wa mwana watoraguraga amacupa muri stade mu gikombe cy'isi cy'U1998, wa mwana wasyagaga amacupa ari umwana muto cyane ku myaka 11, niwe waje kuba ibuye ryakomeje imfuruka mu ikipe y'igihugu y'Ubufaransa yatwaye igikombe cy'isi cya kabiri mu mateka yayo. Ngayo nguko amateka ya N'Golo Kante ushobora kuba uzi ni menshi, ariko uru ni rumwe mu ruhande rwe ushobora kuba utaruzi. Uratunguwe? Tubwire muri comment.